noneho baramubaza atari ku muntu bitwa Rocky uramuzi na papa cyangwa ati ntago muzi ariko se Mariya azaza avuge ngo ntago azi umuhanzi w'umunyarwanda n'umuntu mwirwa musangira ubushera akwiyakane urumva bisa shabadi papa cyangwa ndakeka byatumye ahita mpamagara mama ndamuhamagara ro umuntu bita papa cyangwa uramuzi uti umuntu wakoze sana ibaze n'umucecuru uzi sana utazi utari ni Kigali sibyo ariko umuntu ni umunyamuziki ngo ntagazi papa cyangwa na Rocky sahinzwe cyane ariko nakura ni reka mbyite piki nafashe ejo bundi kabisa ejo bundi na meza atanaciye piki wayikoreshaga iki waracukuraga man nje nakuraga nakoraga iki ndararwamara man mvuye priya v man priya v kimara nshutinze nkora kede okama ni umuhanzi okama ni umuhanzi njya nca hano bakavuga ati mfite vibe nk'iza okama nkaca hano ati okama musona kimwe mu byukuri okama ikintu yanyeretse ikintu kinisura yamweretse Alright, hanyuma ngira ngo muri kubibona kuri kamera zacu Jaras Official ndabasuhuje Kevin nawe ndamushimiye kandi ndizera ko ameze neza cyane aka kanya ndi kumwe n'umwe mu basore b'inshuti kurushuko ari inshuti yanjye cyane bahuje imigambi eh yo kwibohora aya mana uri kuba inzobe nakubera kwirirwa mu nzu mwana Enzo ko ufite umukunzi uri kwisiga. Buri arukuna amavuta ya sheri ngo kwa affect. Wende ushobora kutagenda ngo uvuge ngo ngiye kugura amavuta yo kwitukuza wowe. Ariko waba ufite umusheri. Ukaje wisiga uzi ngo ntari bi. Ugashiduka wabaye nyine. Aya nse sheri wa nta musheri ngira wala. Aka kanya uramwihakanye. Ntabwo muyihakanye. Abaye hari nta kintu. Abaye hari se ngamuvuga hari icyo bandasa. Hafi. Ubu ngubu uraho ubundaho ndi gushaka amafaranga subaze ukuntu batesa bashaka amafaranga kugira ngo batakuba priyave nibyo ariko na stress nyinshi zabo aka kanya rero ni mayibobo mayibobo nayikubise hanze mumbabarire mugende muyirebe mwiyumvire namwe wabonye tayito wakoresheje ko hari n'abafana bari kuri kwihita yaa no kuri radio umuntu ahamagara ati mayibo banyise mayibo ariko ndi ya man wa boy wa boy yeah wa boy narayibonye kabisa yeah oyundi kavaye ko namenye ariko kabana kuri username yawe ya WhatsApp wa boy byaturutse muri secondaire banyitaga wa muhungu ayatatu wa boy ubwo ni wa muhungu wakoraga amabara wa muhungu ya man none se kuki bakwitaga nkaho uri umuntu bari kuvugira ahantu kure nkaho hatari ikintu kidasanzwe wa muhungu utajyuza yagiye niko bwari binjiraga bwishura avuga ati wa muhungu ariko yagiye atuhese ati wa wundi uje wicara hari birangira bibaye wa boy okay hanyuma rero ndikubona noneho wahinduye na look ya nakizaho tu boy new song ariko utu turaramba ho noneho utuntu ugiye gukora batumenye ese urunigi rugezweho ariko ni drip ya nararubonye mbona sinzi umuntu narubonanye mbona bisa neza nayo kandi wabona umuzi kandi ukavuze ngo sinzi umuntu narubonanye azi ko abanyarwanda bakunda gusubiza gure oya ntago kugira ngo utamuvuga oya ntago meze hari umuntu nabonye ndi kureba ikiganiro kwa ku cyumweru none waramwibagiwe ndamuzi uwo mujama ni umusaza noneho baramubaza atari ku muntu bitwa Rocky uramuzi na papa cyangwa ati ntago muzi ariko se Mariya azaza avuge ngo ntago azi umuhanzi w'umunyarwanda n'umuntu mwirwa musangira ubushera akwiyakane urumva bisa shabadi intore masamba niwe wakoze ikiganiro ku cyumweru abazwa icyo kibazo aranahakana aranavuga ko papa cyangwa rwose iryo zina yahisemo ariko se kuko ntago arizi nagoya mana ari ukuntu sha papa cyangwa ndakeka byatumye ahita mpamagara mama ndamuhamagara ro umuntu bita papa cyangwa uramuzi uti umuntu wakoze sana ibaze n'umucecuru uzi sana utazi utari ni Kigali sibyo ariko umuntu ni umunyamuziki ngo ntagazi papa cyangwa na Rocky sha kandi ya mbona udakunda abantu babeshya ntabwo nkunda abantu babeshya
Ntabwo mbakunda kuko ni no gupfobya umuntu. Umuntu yakoze izina, sibyo? Abantu bari kwiyitirira we. Yego yego. Abantu ku mihanda bari kwita papa cyangwa andi bari kwita Rocky. Natwe ubwacu turi mu gihugu. Umunyamahanga azaza avuga ati nta muhanza na Bruce Melody bababeshye bababazimana. Noneho nuwo mwirwa musangira ubushera. Sibyo? Akwiyakane. Birakomeye. Tuzagera ese mana. Mana babibabaje n'ukuri. N'ukuri babibabaje. Koko musaza intore masamba ntago azi ntagikwi. Sha. Ni atari kabisa. Nyama hanyuma rero wasoye Maibo. Maibo ni indirimbo ifite story imeze gute ku buryo umuntu ugiye kuyumva dukahita yisarisha nayo. Ataza kumva wenda ngo ni Maibo akavuga ati wenda bigenewe Maibo. Ya ni indirimbo y'urukundo. Muri iyi minsi hiharaje abajama batwara abakunzi b'abandi. Batiriye inkweto, bambaye amasaha ahenze bakwiye kwa Star Boy. Bambaye ibiki undi mu papa cyangwa undi mu G ari mu kiraka ejo nejo bundi aratahana amafaranga ifunguro imeze neza wowe ugeze mu rugo rwe wamubwira ngo iki wamubwira ati nyumvira bariya ni Maibobo tuza kabisa ni muri ubwo buryo nayikozemo kugira ngo ni ibintu bibaho nyine mu buzima ntabwo ari true story ko ni ibintu bibaho Okay. Cyangwa nuko mubana muri TB donc mukwa kundi mwumvitanya amasampo kumwe mwumvishanya imiziki nyine bikabije bibafecta nyine umwenda yaje no muri studio akagira inspiration kundi nje ngira ndirimbo ni irandirimbo ya Ruto ni indirimbo yakozwe na Santana yacikorwa na Ruto na Odiro noneho ariko igitekerezo kiri aplicarasi bavuga ku wenda wumvishe isa nkaho ya ibisa ntabwo ari njye kiriya gitekerezo wakizanye cyazanwe na Moze ndavuga ati bino bintu ntabwo nabyijandikamo wenda kuko arutari kumbwira ati byakozwe mbere undi akambwira ati yaturangije indirimbo ki arayijyanye nkavuga ati twanditse indirimbo nyinshi n'iki niba ari iriya Ari bitu tuzakora n'izindi. Yego. Muri make wowe nahuriye n'icyo kibazo. Naho muriye nacyo nubwo indirimbo ari yanjye. Wowe nubwo indirimbo ni yamuze nuko wenda bayiririmbyemo. Oya ni yanjye. Indirimbo ni yanjye ariko igitekerezo cya Aplicara sari ku numukora indirimbo mugakora igiteranyo wagera kuri Aplicara kumubwira ati njye hano hantu. Ndumva hango. Ibitekerezo zabo ntabwo ndi kubishyikira. Kaboye mukuru. Shyiramo twumve. Ashyizemo twumva ni sawa itanange mbiririmba uko yabishyizemo ariko nkakurura amakuru nyine nanarije nkakurura amakuru yuko Moze yumvishe indirimbo Santana kandi Santana ni umuririmbyi nubwo ari umuproducer araririmba afite ugutwi kumva kandi bakambwira ko igitekerezo ndabwo cyatanzwe nande na Santana cya Aplicara cya Caras yawe twe na Aplicaras bo ni Caras nkahita avuga ati wabona rero sinzi nyine we mu ahantu biri gucengera nkaza bati oke byarenze njye reka nkomeze nta nawe mwari kwita wa nkomye se cyangwa wenda twari kwita korigera karaguye ako kandi biragiye neza ariko menya nta zina Na zina twe twayihaye nako twakayita izina niyo mpamvu bisa nkaho ntabwo twe twakabaye twayita inzira ariko n'umukora indirimbo mukaza kwiyita izina nyuma ya ntabwo zina yari ifite ariko ntabwo uri wankomye ntabwo ari nta cyo gitekerezo nta cyari gihari yari mu bindi ukuntu okay hanyuma ubwo rero twavuga ko umwanzuro warangiye gute kugeza ubu ngubu indirimbo numvise sample ngewe nkanje nagiriwe amahirwe kuko nanjye kuko ndabikompara numva bijya gusa ni nayo mpamvu yatumye bikubaza kubera ko n'undi yabikubaza
so ubwo mwanzuro waje gufata ubuhe rero indirimbo ni yawe indirimbo mwana ikansorinze indirimbo izasohoka wenda rutorabimubwiye se cyangwa se muze doki mwagize ibiganiro wenda cyangwa mwarapfushije urumva umugabo turi mu rugo rumwe aruto ni mukuru wanje de petit frère wiwe hari papa tuyoboye rero mukuru wawe wenda gukoresha ikintu cyawe ntapfa kwita cyanje kuko nta nakubwiye ko ntazi ikintu byaje nago nago navuga ngo yaribwe yagize ute ariko byasohoka kuko nakantu gato abanyarwanda na ni vibe nziza kabisa kurenza niriya nje ntago njacha ku ruhande ni dribble nziza kurenza niriya eh ya naso kubegera ni ndirimbo nziza kurenza niriya yasohotse aya nago ni ikinyi niwe yumvishe ntuhari ngonyo narayumvise ariko sinzi nziza mbane nayo mpamvu bikubajije tu kuko natekeje ko wenda ashobora kuba n'ibyo bizazane ndi bikabiza nyine project oya na ntabwo izazimira ahubwo izongerwa mizindi imbaraga bwa buryohe bwongere ubusosere bw'uburyohe urwunyunyu ya okay nago yabura gusohoka ubwo turi kuganira rero twagara ingingo nyinshi ziye zitandukanye ariko nabonye imwe mu zo abantu bagiye bakomantaho bamwe bagutera amabuye ariko ngo ufite sheri wawe umukaryamana ngo ntaribe ngo ukoze ibara njye nta n'ubu nabisubira ngiye kubishimangira hari ngiye nagiye mu bintu gahunda z'umunsi zose ngera mu buri nkabitekerezaho nabura nagiye ibintu naganiriye hariya byari bimeze bite ndabyanariza iyo nsanze ari amafuti ndabate ni amafuti ariko nasanze ndi mukure keretse inzererezi izo za mayibobo naririmbye izo ziza gutereta nta nyine zishaka ibindi bintu ariko niba uteresa umuntu uramukunze nawe aragukunda anytime wamushyira mu rugo akitwa umugore wawe kuryamana ntaribi narakubwiye ko icyaho ari ikintu umuntu arema kandi ukaye nakubwiye ati mikorofone kuyikoraho urajye mageragera ku myaka 20 icyo ni icyaha umuntu arema sibyo ikindi indi mentalite ifite ngiye kongeraho nibashaka abantu n'amabuye ushobora kwita imana yawe imana ngiye nkayita Florie cyangwa Rizagura cyangwa se ya mpano bitewe n'iki twasa ninde subizi ko yitwaga imana wayita uko ishaka icyo nzi cyo ni kwa risumba byose nuvuga ngo wewe wemera ko hari umugenga wa byose ariko wamwita uko ushaka ijambo imana ntabwo wowe rigukanga nkandwa n'icyo ari cyo n'icyo kintu gisumba byose ntabwo nkandwa n'iryo zina ya kuko kano kanya ushobora kuba umuyobozi utegeka isi witwa Florie bakagufata nk'imana mu by'ukuri ntabwo batinye Florie kano kanya sari muri kuntinya ahubwo icyo bari gutinya n'icyo nagizwe ngo ibyo sindi niba bari hanyuma rero ibobo story wayitubwiye ni indirimbo nziza nayikunze by the way indirimbo nziza kabisa mwana indirimbo nziza ahubwo abanyarwanda mumfashe so rero kimwe mu bintu nabonye ni spirit nakwita nziza ariko nawe wenda urashyira comment okama umwana uri kuzamuka comment nayibonye donc shyira ikiri cyo uvuga kuri okama okama ni umuhanzi njya nca hano bakavuga ati ufite vibe nk'iza okama nkaca hano ati okama musona kimwe mu by'ukuri okama ikintu yanyeretse ikintu kinisura yamweretse niba warabibonye ntabwo nari impare ko narabibonye bicicikana gufata umuntu muri mu mugwi imwe ntabwo ari umuraperi ni umuririmbyi mugenzi wanjye noneho bari nuko twiteranya ngo turirimba vibe zimwe akavuga ati bro agashima ibyo bintu wakoze ni ukwereka ko abana turi kuzamuka dufite urukundo ntabwo dufite ihangana ya kandi nawe ukama ni umuririmbyi mwiza iya la na umubiri wawe uratemba toto ni indirimbo nakunze reka mbimire narayikunze cyane ndi kumva ni indirimbo n'ubu njya nyumva hari n'indi rero okama wenyine uri kubona ari gutu we turazumva imihanda nge nanamushimire bro
Man, ni umusaza. Akaririmbo kese imbaho gato. Cyaho nuko ubuzumva gusa. Gato ya nyina. Umubiri wawe uratemba itoto. Toto toto. Kukugira ari ndoto. Ndoto toto. Ari kumva kunje zumva nubwo enda Didix nazizi. Nizanje zanjabuka. Bari dukwita kuri dusoze yama. Nijita nereta, mwe muryamye none murashaka umutsindita. Nyabusa nyabusa, musibe na namba namba ye. Aji murakola follow, muga komeza mustokinga. Njenga komeza mukoma chulavo, shonaho che, aha che. Ngundira, abunga bubona bagatsindwa buriya na mapandi. Yeah, yeah, ni my bobo, ani. Oh yeah, we bumvira. Oh yeah, we natumandira. Oh yeah, ani. Pola pola nzakora, sinza tumukotora, nzakora nibikorwa, sinza tumubabara hani, mana we, ndi Yesu bakaba yuta bari kumbuza maholo, ngundira. Aunga wabona magati nga buriyo na mapandi. Yeche ni maivobo ani. Oya wibumvira. Oya winatumandira. Oya ani. Turu Na nabonye nawe yashyizeho kombe ya Ben Adolphe akunda no guparticipa cyane ku bihangano by'abahanzi bira rero even na mukuru wa Ruto nabonye nawe yashyizeho kombe ya Ruto ntago byanungura kuko n'umuvandimwe atandayishyizeho yaba ari ikibazo na nubwo nakirwa mutinda atayishyizeho byaba ari ikibazo okay ya mahero ubu ni mayibobo siyo turiho cyane ariko nubwo bwose ari mayibobo shaka kuno nkubitira kaga korasi ka J numvise karyoshye nubwo ari uburyo bwose bwo guhicyubahira umusaza ubundi uzi tureba ahantu tujya biragoye kubyumva hari kisete ikise ko tuzongera tukabonana Guna mavuta mani uri gukira ni Kigali ni ibyo byiza ni amazi meza niki kano kanya bakujyanye firi baga gukubita ifuni yafuni yaho umujyoye umujyoje ugahinduka ifuni ni bwaye tumenya ku buzima ari yanga wahinzo nk'imyaka ingayama
nabawe nago nahinzwe cyane ariko nakura ni pika mbyiti piki nafashe ejo bundi kabisa ejo bundi nana meza atana ciye piki wayikoreshaga iki waracukuraga man nje nakuraga nakoraga ikidara rwamara man mvuye pri ya vman pri ya vikimara nshutinze nkora kiyede pri ya vikabisa men nose wari waraje kigari wowe umwe nyine uravuga uti kanze nyuma ibintu wenda biza gucamo rero ni story ndende ni story nje nari maze imyaka hafi 8 kigari ya na nabwiye uti ba Austin bajyaga bazi wacu numvaga ko waje twarimutse twese tuza kubinyamirambo rero tuje kubinyamirambo Vieman yarameze neza bya danje gusa nyine hazi buzima nyine ni ikintu tamenye ya nuko rizagura hindutse ya mpano nabyo byarahindutse ya noneho bimaze guhinduka buri muntu ninge mwana muto mu rugo ntago nari kwigira umutesi kandi ufite ibintu ushaka kugeraho byari gusaba kuru haso kugira ngo ibintu bigende neza yeah ufata umwanzuro uva home ujya ghetto utangiye gukora ikiyede oya nago nagiye ghetto ahubwo twimutse Kigali tujya ku bantu biturindo tumaze kujya ku bantu biturindo nibwo nabonye kwijurwa nice mu rugo na Mary na Vie nabunagaze bari bafite ndavuga ati ah nta nubara nabo baragarati gucujyayo nkavuga ati ariko se mwebwe murakuze nje ndacyafite ubundi burambe ndeka nshaka ukuntu mbaho ndabacomboka nza mbahane Kigali nyine n'abandi baje barako nafite ubushobozi bwo gukodesha iyo nzu mana buri muntu abafite ubuzima bwiwe n'ukundi yazana akavuga ubwe gusa ndashima Imana nyine ko bigenda biza buhoro buhoro bro Asante yego murakoze cyane.